Nshuti bakunzi ba The Future TV reka mbasuze mbifurize kugubwa neza aho muri hirya no hino mudukurikiye mbashimira ko mudahwema kuduha akanya kugira ngo dukomeze dusangire ibitekerezo ibyifuzo mbashimira ko mutanahwema kutwunganira kugira ngo dukomeze kunoza neza uru rugamba tubamo rwo guhangana abakozi ba The Future TV n'abanzi b'igihugu no guhangana n'abapfobya bagahakana jenoside guhangana naho dusebereza bakanaharabika ubuyobozi bwacu ndetse n'abifuza gusubiza u Rwanda ahabirwavuye ndabashimira rero kandi ndizera ko mu gukomeza gufatanya mu gukomeza kwimakaza ubu bufatanye nta kabuza tuzatsinda runo rugamba turiho ubu rero narenje kugira ngo nongere dufatanye kwibukiranya kuri aba bantu cyane cyane namwe muzi bakunze kurangwa no gupfobya no guhakana jenoside yakorewe abatutsi kandi bikunze gukorwa n'abayigizemo uruhare kugira ngo bahishire uruhare rwabo bagerageza kwigira abere urugero narimbafitiye kuri uyu munsi bakunze ba The Future TV ni urugero rw'umwe mu bajenosideri umunani baraye birukanywe muri Niger ariwe wahoze ari kapiteni mu ngabo zatsinzwe witwa Sagahutu Innocent mu minsi yashize ari ku muzindaro witwa Umutware TV w'umuhezanguni witwa Singira Nkabo Freeman bikorwa kuri uyu muzindaro uyu mugabo wahamijwe uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi akabifungirwa imyaka igera kuri 15 arifata akavuga ngo interahamwe namwe muzi bakunze ba The Future TV zoretse imbaga hano muri iki gihugu interahamwe urubyiruko rwa MRND rwifashishijwe mu gutsemba abatutsi bikaza gukumwa mu nkokora na RPF inkotanyi arifata akavugira kuri uyu muzindaro ati izi interahamwe buriya mubona mwabonye zisha abantu ntagara abanyarwanda ni abantu bakomoka mu Buganda ahubwo bashinzwe n'abagande aribo bita abanzi murabizi ko n'inkotanyi bazita bajya abavantara batazita abanyarwanda ati ni umutwe wahimbwe n'inkotanyi uraza ngo utsindirirwa ishyaka ngo rya MRND ryari ku butegetsi bakunze ba The Future TV reka mumfashe mwumve uko uyu mujenosidera abivuga hano interahamwe ni fenomene hari abishimira kubyita urubyiruko urubyiruko batsindiye ishyaka rya MRND ariko uko imyaka ishira indi gataha abantu bagomba kumva ko interahamwe atari MRND yazishyizeho interahamwe ni ikintu cyatekerejwe I Buganda gishyirwa mu bikorwa mu mugambi wari uriho wo guhirika ubutegetsi mu Rwanda bazitsindirira MRND ari ryo shyaka ryari riri ku butegetsi icyo gihe muri 1990 abantu ba MRND batabimenye barabyakira uku kuvuga gutya abakunzi ba The Future TV uku kwitirira interahamwe bakazitirira RPF inkotanyi yahagaritse jenoside nta kindi bagamije ni wa mujyo barimo wo gupfobya jenoside yakorewe abatutsi bayitirira abayihagaritse ngira ngo murabyumva neza uko uyu Sagahutu wahamijwe ibyaha bya jenoside ari kwemeza ashize amanga kuri uyu muzindaro Umutware TV ko interahamwe ngo zikomoka mu Bugande mu gihe interahamwe zari umutwe wa MRND washyizweho kugira ngo wifashishwe mu guca abatutsi ngira ngo ibyo binashimangirwa ngira umpatse Matayo hano agiye kwivugira interahamwe abo zari bo nk'uko mugiye kubibona ahangaha interahamwe rero rwari urubyiruko rw'ishyaka rwasabye gukora urugaga urubyiruko harimo abasore n'abakobwa ngira ngo murabibona abakunzi ba The Future TV uyu mujenosideri witwa Sagahutu ati interahamwe zikomoka mu Bugande ngo ni zateguwe na RPF ngo irazi zitsindira MRND ariko
perezida wa MLND arabyivugiye neza ko interahamwe wari umutwe wari urwara urubyiruko rw'ishyaka ry'iki rya MLND nkuko mubyiyumviye ariko rero bakunzi ba The Future TV nubwo uyu ngira umpatse uyu perezida wa MLND davuga atya avuga ko interahamwe rwara urubyiruko rw'ishyaka abeshyuza uyu nguyu usagaho tumwatangiye mwumva nubwo abivuga gutyo ariko nawe ari muri wa mujyi wo gupfobya no guhakana genocide yakorewe abatutsi aho avuga ko itanabaye ahubwo arabihakana te genocide ntiyabaye ahubwo mu Rwanda cyabaye ngo ni imirwano reka mwumve uko abivuga hano ariko ntabwo bavuga ngo ibyo bintu byo kwicana no kurwana nako twavuga kurwana ntabwo twavuga kwicana abantu bararwanye tujye dukoresha amagambo ahuye n'igitekerezo kiri cyo abantu ntibishe bararwanye kugira ngo murabibona abakunzi ba The Future TV izi ni zimwe muri technique abagize uruhare muri genocide bakoresha mu guhakana umwe atangira avuga ko abayikoze aboretse imbaga bakozwe n'abayihagaritse ashaka kuvuga ko genocide yakozwe n'inkotanyi abandi uyu nawe ati genocide mubona ntayabaye ahubwo habayeho imirwano ngo abasore b'abahutu barwanye n'ababatutsi uku ni ugupfobya abakunzi ba The Future TV ni ibintu dukwiye kwamagana nkiri kuri ibyo ngibyo byasagahutu bakunzi ba The Future TV sagahutu uvuga ngo interahamwe ngo uzakozwe ngo zateguriwe mu Bugande ngo ziza ngo zitsindirwa MLND nk'ubu murebye muri iyi video bakunze ba The Future TV uyu perezida wa MLND ari wengira umatse Matayo abangaba ari guhamagara yakoresheje mitingi hano mu Rwanda aba bose ni abagande muri kubona hano aba bose ari kuvuga ko agiye gukora ibishoboka byose bakaba buzuye mu Rwanda hose aba bose ni abagande bakunze ba The Future TV reka murebe uko uyu ngira umatsa bivuga natanze amabwiriza ko mu kwezi kwa karindwi interahamwe zigomba kuba ziri mu makomini yose nahamagaye abakozi bacu ba mu maprefegitura ngo bazabivugane naba perezida ba MLND mu maprefegitura dufite uburyo tuzabafasha ndashaka kandi ntagomba kuvuga hano ku buryo mu kwezi kwa karindwi interahamwe zizaba ziri hose nkuko mubibonye bakunzi ba The Future TV nk'uwabaza asagahutu ati aba bose ubonye hano ngira umpatse yakoresheje mitingi n'abavuga ko ari gukora ibishoboka ngo bazabe buzuye igihugu cyose ese ni rekrutoma agiye kurekrita mu gihugu cy'Ubugande bakunze ba The Future TV ibi ni ibinyoma bikorwa n'aba bahezanguni ni ibinyoma bikorwa n'aba bajenosideri badashaka kwicuza ku byaha bakoze ahubwo bashaka kubihishira no kwigira abere bakunze ba The Future TV ariko umuntu yakwibaza ati ubundi uyu mujenosideri witwa Sagahutu wafunzwe imyaka 15 azira uruhare yagize muri genocide yakorewe abatutsi akaba avuyemo atarabasha kwicuza atarabasha no gukizwa uyu muntu ni muntu ki reka mwumve uwariwe Sagahutu yavukiye mu cyahoze ari komine Gisuma muri perefegitura ya Cyangugu mu 1962 yabaye mu ngabo z'u Rwanda ku butegetsi bwa Juvenal Habyarimana zizwi nka ex-FAR aho yakuye ipeti rya kapiteni kugera mu 1994 Sagahutu yabaye komanda wungirije w'umutwe w'ingabo zigenda imbere y'izindi zikora ubutasi zitwa Bataille de Reconnaissance n'umwe mu b'ingenzi bavugwaho gutegura genocide yakorewe abatutsi no kwica abataravugaga rumwe n'ubutegetsi ndetse abasirikare yayoboraga nibo bishe Uwiringiyimana Agathe wari ministre w'intebe mu gitondo cyakurikiye ijoro indege yari itwaye Habyarimana yarasiweho ubwo ingabo za RPA zabohoraga igihugu Sagahutu yarahunze afatirwa muri Denmark Gashyantare 2000 akurikiranweho ibyaha bya genocide
mu gushyingo 2000 Sagahutu yoherejwe mu rukiko rwa Arusha aburanishwa muri Nzeri 2004 akatirwa igifungo cy'imyaka 20 nyuma yo guhanwa n'ibyaha bya genocide yakorewe abatutsi. Nyuma yaho yarajuriye urukiko rumugabanyiriza igihano rukigeze ku myaka 15 y'igifungo afungurwa muri Gicurasi 2014 akomeza kuba Arusha kuko ntiyari yarabonye igihugu kimwakira nyuma yo kwanga kugaruka mu Rwanda. Nyuma aza koherezwa na bagenzi be 7 mu gihugu cya Niger. Sagahutu n'abo bagenzi be ubu bamaze kwirukanwa mu gihugu cya Niger. Ubu bakaba bagomba gusubizwa Arusha aho bazategerereza ko hari igihugu cyabakira bakabona kukiganamo. Bakunzi ba The Future TV ngira ngo muramwumvise Sagahutu uwo ari we. Mwiyumviye nibugwari bwe nibyo yakoze muri genocide yakorewe abatutsi. Ariko se bakunzi ba The Future TV nagira ngo nongere mbibutse. Mbere yuko dusoza iyi nkuru bakunzi ba The Future TV nagira ngo mumfashe mukurikire uyu muheza nguni witwa Singira Nkabo Bikorwa Freeman. Uyu muheza nguni ukomeje kuba umuyoboro w'ibi bitekerezo bipfobya bigahakana genocide ni muntu ki? Nawe ni mumwumve n'impamvu yahisemo uyu mugambi mubisha wo kuba umuyoboro w'ibintu nk'ibi. Freeman Bikorwa akomeje gukora ibishoboka byose ngo abe umwami w'imbuga nkoranyambaga aho ashyize imbere iturufu yo guharabika Leta y'u Rwanda no gupfobya genocide yakorewe abatutsi mu 1994. Kubw'iyo mpamvu abenshi bibaza uyu Freeman Bikorwa uwo ari we n'icyo agamije naho akomorora urwango yanga u Rwanda ndetse n'abaruyobora. Niyo mpamvu tujye kubamara amatsiko muri iyi nkuru. Ubusanzwe yitwa Singira Nkabo Bikorwa Freeman. Yavutse tariki ya 27 Mata 1981. Abyarwa na Tangishaka David na Baziru Wiha Marianne. Freeman Bikorwa yavutse igihe nyina yari umunyeshuri mu cyahoze ari Kaminuza Nkuru y'u Rwanda i Ruhande. Hagati aho nyina wa Freeman Bikorwa we yavutse mu 1957 avukira mu cyahoze ari Prefegitura ya Cyangugu. Hagati y'umwaka w'1990 ndetse n'1992 Baziru Wiha yari umuyobozi w'umushinga w'ubuhinzi witwaga EPA wari ufite icyicaro gikuru muri Ruhengeri ariko we agakorera Icyangugu. Gusa nyuma yaje kwirukanwa azira kunyereza umutungo ndetse n'itonesha dore ko abo yahaga akazi babaga ari bene wabo gusa. Mu bo yakoreshaga nta mututsi wabagamo kuko yari yararahiye ko atazigera akoresha abatutsi ndetse ko nta mututsi usigera akandagiza ikirenge muri iki kigo nk'uko bivugwa na benshi mu bo yakoreshaga. Mu gihe Baziru Wiha yakoreraga Icyangugu uyu Freeman Bikorwa yigaga mu mashuri abanza aho Icyangugu ku ishuri ryegereye neza aho nyina yakoreraga. Mu kwezi ko kuboza mu mwaka w'1995 ubwo ni nyuma ya genocide yakorewe abatutsi, Freeman Bikorwa yaje kujya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho yajyanye na nyina Baziru Wiha wari umaze kugirirwa icyizere na Leta y'u Rwanda cyo kuba umujyanama wa kabiri muri ambasade y'u Rwanda muri Amerika. Nyuma y'umwaka umwe gusa bimwe bya nyakibi utagera harabushyitsi ni ukuvuga mu 1996 Baziru Wiha yaje kwirukanwa muri ambasade y'u Rwanda azira nanone kunyereza umutungo wa ambasade ndetse aho yaje no gusangwa yaraguze inzu mu mamiliyoni menshi yari yaranyereje. Hiyongereho kandi ko yagaragaweho gukorana n'interahamwe zari zarahunze u Rwanda nyuma yo gushyira mu bikorwa genocide yakorewe abatutsi. Byanagaragaye kandi ko uyu mugore yafashije zimwe mu nterahamwe kubona ubuhungiro muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nyuma yo kwirukanwa Baziru Wiha ibye ntibyarangiriye aho kuko yaje kwinjira mu mutwe w'iterabwoba wa RNC aho ibikorwa bye byo guhungabanya umutekano w'u Rwanda yabikomereje muri uyu mutwe. Hari n'andi makuru kandi avuga ko uyu mugore yakoranaga n'ikihebe Paul Rusesabagina ndetse n'andi matsinda yiganjemo interahamwe zigifite umugambi wo guhungabanya umutekano w'u Rwanda n'abanyarwanda. Inyana ni ya mweru. Mu gihe Baziru Wiha yakomeje gukorana n'interahamwe ndetse n'umutwe w'iterabwoba wa RNC, umuhungu we Freeman Bikorwa nawe ntiyatanzwe kuko kuri ubu ni umuyoboke w'ingirwamupadiri yataye umutwe witwa Nahimana Thomas aho bakomeje gukorana mu gukwirakwiza ibihuha ku bayobozi b'igihugu
ndetse no gupfubya no guhakana jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Si ibyo gusa kandi kuko uyu Freeman Bikorwa akorana n'itsinda ry'abana bavuga ku babyeyi bakoze jenoside yakorewe abatutsi rizwi nka Jambo ASBL, aho birirwa mu bikorwa byo guhakana no gupfubya jenoside yakorewe abatutsi, bavuga ko mu Rwanda habaye jenoside ebyiri, bakirirwa mu myigaragambyo ya hato na hato ndetse no gusebya Leta y'u Rwanda binyuze mu guhimba ibinyoma bigamije kwangisha abaturage ubuyobozi bwabo. Singira nk'aba Freeman Bikorwa afite umuzindaro yise Umutware TV yirirwa aseberezaho Leta y'u Rwanda ndetse n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu, aho ahora atumira interahamwe n'ibigarasha mu biganiro bigamije kwitagatifuza no guharabika Leta y'u Rwanda. Gusa bitinde bitebuke, uyu Freeman Bikorwa nyina umubyara ariwe bazira uwiha ndetse n'abandi bose bagomeye u Rwanda bazagezwe imbere y'ubutabera kuko ntawagiriye nabo u Rwanda ngo bimugomba horo. Bakunzi ba The Future TV, reka mbashimire kandi ndizera ko ntago tuzahwema gufatanya kubatungira agatoki ibi bintu, ntago tuzahwema gufatanya kubereka aba bantu babi, ntago tuzahwema kubereka imigambi mibisha yabo kugira ngo dufatanye kuyirwanya, kandi cyane cyane tugamije kwereka urubyiruko ko hari ibintu batagomba gushorwamo, dugamije kwereka urubyiruko ko hari ibintu tugomba gufatanya kuzibukira kugira ngo tutazasubira aho u Rwanda rwavuye habi, aho u Rwanda RPF yarukuye n'imbaraga yakoresheje ni nyinshi, ntago dukwiye kuzirengagiza kuko ni imbaraga zikomeye zigejeje u Rwanda ahantu heza. Tudakwiye kwemerera abantu nk'aba ngaba barimo basagahutu, barimo bagira umpatse, barimo basingira nk'abo Freeman. Tugomba gufatanya tukabarwanya, tukarwanya n'imizindaro yabo ariyo ngo Umutware TV kugira ngo batazakerakera bashaka kudusubiza aho twavuye kuko ntibazabishobora kuko baratsinzwe. Reka mbashime rero kandi mbifurize gukomeza kugubwa neza nk'uko bisanzwe. Ngendiroje Marc Ruti, iyi ni The Future TV, mukomeze mukore subscribe.